amahoro bana b'Imana. Dore amasomo tugiye kuzirikanaho ku wa gatandatu w'icyumweru cya 2025 tariki 26 nzeri 2020. Isomo ryamenywe mu gitabo cy'umubwiriza umutwa 11 umurongo wa 9 kugeza kwa 10 n'umutwa 12 umurongo wa 1 kugeza kwa 8. Wa musore we, ishime mu gihe ukibyiruka, maze umutima wawe uguhe ibyishimo mu minsi y'ubuto bwawe. Uzajya umutima wawe kujyanye naho amaso yawe akweretse, ariko umenye ko iyo byose Imana izabiguciramo urubanza. Jya urinda umutima wawe agahinda, umubiri wawe urinde ububabare, kuko ubuto n'ubusore ari impfabusa. Uzibuke uwakuremye mu gihe cy'ubuto bwawe, mbere y'uko usatirwa n'ibihe bibi n'imyaka uzavugiraho uti iyo ntashima inteye. Uzamwibuke mbere y'uko urumuri rw'izuba, ukwezi n'inyenyeri rukuzimiraho, n'ibicu bikongera kubudika imvura ihitutse. Icyo gihe amaboko yakurwanagaho azabatitira, intugu yikorezaga zihetame, amenyo warusigaranye ananirwe gutapfuna, n'amaso arebesha gahume. Icyo gihe amatwi yawe ntazaba cyumva, ijwi ryawe rizatitimira, uzabura ibitotsi mu bunyoni, utanagiheruka indirimbo z'ibitaramo. Ubwo ntuzawe ugiterera umusozi, nugera mu nzira uzazengerezwa, umutwe wawe uzaba uruyenzi nk'igiti kirabije, amaguru yawe ananirwe kwiterura, kuko nta kabaraga uzaba usigaranye, ahubwo uzagenda ugana indaro y'ikuzimu, maze abategereje kukuririra bahore mu muharuro. Ubwo ni mbere y'uko unogoka, ubwonko butarasandara ngo igifu gitabike n'umutima uturike, maze umukungu gusubire mu gitaka wavuyemo, n'umwuka w'ubugingo usubire ku Mana yawutanze. Koko Koheleti yarabivuze ati, ibintu ni ubusa, ni ubusa busa, koko byose ni ubusa. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 90. Nyagasani watubera ikiramiro kuva mu gisekuruza kujya mu kindi. Ivanjili ni yanditswe na Luka umutwa wa 9 umurongo wa 43 kugeza kwa 45. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Luka. Mu gihe bose bagitangarira ibyo Yesu yakoraga byose, abwira abigishwa bati, mwebweho mutega amatwi mwumve ibyo ngiye kubabwira. Dore umwana w'umuntu agiye kugabizwa abantu, ariko ntibumve iryo jambo, ribabera urujijo, ntibasobanukirwa kandi batinya kumusobanuza. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bavandimwe, Yesu Kristo akuzwe. Amasomo y'uyu munsi araturangira inzira igoye yatugeza ku mukiro mu ngingo igira iti, ububabare burakiza. Mwene Sirati umutwe wa 2 umurongo wa 1 kugeza kwa 6 atwumvisha akamaro k'ibyago, imibabaro mu buzima bw'umukristo. Ububabare nk'isukuriro, aho abigereranya na zahabu yungurirwa mu muriro, ibanza igashonga nyuma igacya. Bityo umukristo akakira ibyago yishimye, kuko ibyago ari inzira y'umukiro. Mu isomo rya mbere ry'uyu munsi, umubwiriza aributsa abasore kutirara ngaho batazasaza, bityo bakabyaza umusaruro icyo gihe bagifite imbaraga, kuko igihe kizagera ubwo busore bukarangira. Hari ibihe bitatu by'ingenzi mu buzima bw'umuntu bigenda bisimburana bishoreranye: ubwana, ubusore n'ubusaza. Ariko uwo hagati, ndavuga umusore, hari ubwo yihenura akiyemera, akibagiza aho yavuye n'ahagana, akaba yatsikamira abana agahonyora abasaza. Hagati aho ukaba wakwibaza nyine ahavuye n'ahagana. Umubwiriza akavuga ati, ni ukwitonda, ibintu ni ubusa, ni ubusa busa koko, byose ni ubusa. Basore namwe inkumi, mwabyumvise? Akenshi hari ubwo twibera mu kinyenga, mu mudamararo w'isi, ibineza neza bikadutwara, tukibagirwa igihe cy'ubabare ndetse tukanakirwanya. Passion, kubabara. Tukifuza ko bahora batuvugiriza impundu, bagahora badukomera amashyi, tukabaho tudahangayitse. Nyamara Yesu uyu munsi mu Ivanjili aje kutubwira ko kunyura mu nzira ya Karuvariyo ari ngombwa. Gukora inzira y'umusaraba ku Mukristo ni ngombwa. Ni bwa bubare buganisha ku byishimo, ni wa musaraba uganisha ku ikuzo, ni rwa rupfu ruganisha ku izuka, ni cya gisibo kiganisha kuri Pasika. Umuntu rero wamaze gucengerwa n'inyisho za Yesu ntamere nk'izi ntumwa zikiri mu rujijo. Ubwo Yesu yarababwiye ati, dore umwana w'umuntu agiye kugabizwa abantu. Mukristo, wowe iyo ugeze mu bihe bikomeye by'amagorwa, ubukene, uburwayi budashira, bwabuze umuti, ibibazo byaburiye ibisubizo, aho ujya wizera ko igisubizo cya nyuma ari Yesu ugifite? Ujya wizera ko inzugi zose zanze gukinguka, ko ari Yesu ufite urufunguzo? Yesu ntacyamunaniye. Hari ubwo bamwe bagera mu gihe cy'ibyishimo bagatera Imana umugongo, nyamara iyaba twamenyaga ko mu gihe cy'ibyago ariho hari inema nyinshi zo gushakashaka Imana, kandi Imana nayo niho irushaho kutwegera. Abantu akenshi twifuza kwiberaho mu mudamararo, bityo ibihe by'ibyago tukabifata nk'umuvumo, nk'umuruho, tukaba twakwiheba ducumura. Nyamara igihe cy'ibyago kigisha byinshi kurenza igihe cy'umunezero. Niya mvugo y'ikilatini igira iti, amicus certus inire incerta cernitur, on distingue la mise sincère
dans les situations difficiles. Inshuti nyanshuti uyimenya mu byago. Na Yesu nawe nk'inshuti magara ntawema kudutabara mu byago. Ya mibabare idusukura bwa ububabare passion butugeza kwizuka ibyishimo. Yesu inshuti nyanshuti twayimenye ku musaraba yitwitangira. Noneho mu Kristo inzira y'umusaraba uyinyura mute wijujuta, wivumbura, urakaye, winuba, wabishe. Abantu benshi bamenye Imana bazaguha ubuhamya bw'uko ibyago byagiye bibafasha kwegera Imana. Uzahura n'abafunzwe, wa wundi washoboye kwihanganira igifungo kiyakira akubwira ati nageze mu buroko mpasanga Imana. Ni naho nabatirijwe. Undi akaba yakubwira ati mu buroko niho namenyeye ko Imana yaribeshye igihe kirekire. None aha hantu harangoroye. Hari igihe uzahura n'uvuye kwa muganga akubwira ati yo ntarwara sinakwirwa njya mu kiliziya. Undi ati uriya utararwara ntiyamenya gusabira umurwayi. Uko imfubyi yumvira mu rusaku n'umwana inzira yariye amenya ubwenge. Buryo wababaye ni ubabarira. Uzahura n'umunyeshuri akubwira ati yo ndatsindwa nta bwenge nari kumenya. Yo ntabura amafaranga y'ishuri nashoboraga kuba umuhanga ariko nta bwenge. Ibyo byago byose kimwe n'ibindi byinshi ntabwo tubinyuramo ngo Imana igambiye kuducisha bugufi ngo dukorwe n'isoni, ahubwo ngo tumenye ubwenge. Umunsi umwe umugabo w'umukire wari mu rugendo n'imodoka yigeze gukora impanuka ikomeye cyane. Imodoka iba ubushingwe nawe arangirika cyane yenda gupfa. Nuko baje kumutabara bumva ari gusenga aniha cyane ataka ati Mana umbabariye ngakira nkongera kugira ubuzima nazajya nkoropa kiliziya yawe, ninjye wazajya usukura kiliziya yawe. Nuko hashize iminsi ibiri yitaba Imana. Nyuma nibwo abantu bakomeje gutekereza ukuntu umugabo w'umukire yari kujya afata imikubuzo agasukura kiliziya bikabayobera. Ariko bavandimwe, Imana igira itya, ikaba yakunyuza no mu mpanuka mu rupfu ikagusukura. Wamara kugira isuku aho kugira ngo wongere wivugute mu mwanda, ikaguhemba gukoropa kiliziya mu ijuru. Imana niyo mucamanza w'intabera. Imana ni inyambuhwe kandi reba cyane iminota ya nyuma. Ibyo wayisabye nuko witwaye bwa nyuma. Ni nk'abakozi bo ku isaha ya 11 bahembwa kimwe n'abagotse umunsi wose. Ni nka cya gisambo cy'igijuru ku musaraba kiti nyagasani uranyibuke nugera mu bwami bwawe. Bakristo bavandimwe, twite ku mihigo yose duhigira Imana, cyane cyane igihe tugeze ahakomeye mu bibazo imbere y'urupfu, uti Mana umbabariye ngakira nazajya nsukura kiliziya yawe. Na Bikira Mariya ikibeho yaraduhanuriye ati umwana wa Mariya ntatana n'imibabaro umusaraba, kandi ngo ntawujya mu ijuru atababaye adapfuye. Yezu umbabariye ngakira nazajya nsukura kiliziya yawe. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diyosezi ya Cyangugu. Ni wowe mukira wanjye.